Shalom, shalom, hobe hobe cyane. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu, hobe cyane, Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye mwese dukomeje kubana mu isengesho ryanjye ari ryo ryawe, dusengera hamwe duhuje umutima muri iri sengesho uko umwuka tuyobora, nzi neza ko hari ikintu Imana irimo irakora. Turashima Imana rero tugeze mu isengesho ryacu ry'uyu munsi. Uyu munsi turasengera mu ijambo ry'Imana, mu itangiriro igice cya 21 duhereye ku murongo wa 15. Haleluya. Ndizera neza yuko hari imirimo Imana iri bukore hagati muri twebwe, hari imirimo Imana iri budukorere, hari ahantu Imana ituvana, hari n'ahandi hantu itugeza. Amen. Reka dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Haravuga ngo ya mvumba ishiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Ku murongo wa 17 haravuga ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, marayika w'Uwiteka ari mu ijuru ahamagara Hagayi, aramubaza ati ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumvishe ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu, umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi, yuzuza imvumba, ayaramiza umuhungu we. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Iyi ni inkuru tuzi twese. Hagari amaze gusama inda ya Aburahamu, amaze kuyisama agirana ikibazo na Sara. Amaze kubyara Ishimayeli, arangije Sara aramwirukana. Imana ibwira Aburahamu rero ngo icyo Sara akubwira ucyumvire ugikore. Aburahamu asenda Hagari n'umuhungu we, arangije ngo aramugenda amutekerera imvumba, ashyiramo amazi, amuha ibyo kurya, arangije ngo abimushyira ku rutugu umubyeyi, ngo amuha n'umwana we. Baragenda ngo Hagari ajya kuzerera mu butayu. Mu butayu ni ahantu hatari ubuzima, mu butayu ni ahantu hatari icyo kunywa. Urumva mu by'ukuri nta buzima buhari, nta bantu bahaba. Yaragiye azerera mu butayu wenyine n'umuhungu we. Bari bafite imvumba Aburahamu se w'umwana yabatekereye. Iyo mvumba yarimo amazi, yarimo icyo kurya kizabeshaho, ariko imvumba ya Aburahamu ntabwo yari imvumba y'iteka, yari imvumba y'akanya gato, yari imvumba ishira, yari imvumba iba expired, yari imvumba ishobora kugaga, yari imvumba ishobora kubora, ishobora kugeza igihe runaka ikarangira. Oh haleluya. Arabatekera avuga ngo byibuza mube murya iki, mube munywa ibi ngibi. Ariko mu by'ukuri urugendo bari bagiyemo rwari urugendo rwo kuzerera mu butayu, ahantu hatari ubuzima. Sinibwira ko iyo mvumba ingano yayo yari butunge Hagari n'umuhungu we igihe kirekire cyangwa umwanya muremure. Ariko ngo bajyana iyo mvumba ya Aburahamu, ngo noneho bagezeyo imvumba ye irashira, imvumba y'amazi irashira, imvumba ishiramwo amazi. Barashirirwa, babura ikintu cyo kurya, babura ikintu cyo kunywa. Umwana arataka aramubwira ngo mama mpa amazi yo kunywa. Umwana arataka ndashonje. Ibaze nawe niba uri umubyeyi, wibaze nawe cyangwa se nawe wararezwe wagize umubyeyi, urebe iyo umwana ataka imbere y'umubyeyi amubwira ngo mama ndashonje, mama nkeneye amazi yo kunywa, mama nkeneye ibyo kurya. Urebe agahinda Hagari yari afite mu mutima wiwe. Muri make hari ubwo yageraga nawe akumva yakisabira gupfa, areba ikintu aho umwana arakibura, ngo arangije ahitamo kimwe. Umwana aramuterura, ngo arangije aragenda amushyira munsi y'igihuru. Oh haleluya, dore umubyeyi, ngo amushyira munsi y'igihuru, ngo arangije yigira hirya gatoya, ngo nkaho barasa umwambi, ngo arangije ngo yigira hirya, ngo yicara amwerekeye, ngo kugira ngo atabona umwana we apfa. Oh mana we, ngo kugira ngo atamubona apfa, atabona umwana we apfa, atamupfira mu maboko, ngo yigira hirya. Hirya gato, ikindi cya kabiri, umubyeyi ajya agira ikibazo cyo kurira imbere y'umwana. Ntiyemera kugaragaza intege nke ze imbere y'abana. Igihe cyose imbere y'umwana ahora ari umunyembaraga. Hagari aravuga ngo rero singiye kurira imbere y'umwana. Haravuga ngo ariko nigiye hirya gatoya, nicumye gatoya nkerekera, ariko simukureho amaso, navuze induru nkatabaza Imana, hari icyo Imana yankorera. Haleluya. Hagari nicyo yakoze kuri uyu murongo, ngo imvumba yabo ishiramwo amazi. Haleluya. Kuri 15 ngo ya mvumba ishiramwo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, ngo kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Oh, haleluya. Haribwira mu mutima, aravuga ngo ni agahinda gakomeye, ne kureba umwana wanjye apfa. Ngo yicara amwerekeye kuko nta gisubizo yari afite. Imvumba ya Aburahamu yari ishizemo amazi, byari birangiye. Harangije arambika umwana munsi y'igihuru, yigira hirya gato, aravuga ngo ne kureba umwana wanjye apfa. Nshuti y'Imana, hari ubuzima umuntu ageramo ukajya ibwerekera, ukicara umwerekeye, ukicara uberekeye, ukicara ubyerekeye, ubona birimo birapfa, ubona arimo arashiramo umwuka, ubona arimo arashiramo ubuzima, ubona ibyo birimo biragenda, ubona imibereho irimo iragenda, ubona ubuzima buri kwanga, imvumba yawe yashizemo amazi. Nshuti y'Imana, ukicara umwerekeye, ukicara uberekeye, ubyerekeye, ukavuga ngo ntarebesha amaso uwanjye apfa, ntarebesha amaso ibyanjye bipfa, ntarebesha amaso abanjye bapfa, ntarebesha amaso urugo rwanjye rupfa, ntarebesha amaso umwana wanjye apfa, umuhungu wanjye apfa, ntarebesha amaso nshuti yanjye umugabo wanjye apfa, ntarebesha amaso umugore wanjye apfa, ntarebesha amaso umuvandimwe wanjye apfa, ntarebesha amaso umubyeyi wanjye apfa. Nshuti yanjye, ntiwemere urebesha amaso ibyawe bipfa, ntiwemere urebesha amaso umuhungu wawe apfa, ntiwemera gupfira mu biganza. Mushyire munsi y'igihuru, mwicaza ahantu wegere hirya gato. Nshuti yanjye, utabaza Imana ngo agiye hirya gato, ngo ararira araboroga. Haleluya, haleluya. O Mana we, ngo yicara amwerekeye, atera hejuru ararira, atera hejuru avuza induru, ahamagara Imana, ararira, ararira. Nshuti yanjye, ararira. Ntabwo wabasha kuririra hejuru y'uwawe, ntabwo wabasha kwereka amarira umwana wawe apfa, ntabwo wabasha kwereka amarira umugabo wawe, ntabwo wabasha kwereka amarira umugore wawe, ntabwo wabasha kuririra muri ako kazi ngo abantu babibone. Urarira imbere, ukaviramo imbere, ariko kugira ngo intege nke zawe zitagaragara muri abo bantu, uterekane intege nke. Nshuti y'Imana, ukeneye kwigira hirya gato y'uwawe urimo urapfa, ukeneye kwigira hirya gato y'uwawe waburiye igisubizo, ukeneye kwigira hirya gato y'ibye waburiye igisubizo, ukeneye kwigira hirya gato y'urugo rugo rwe waburiye igisubizo, aho uri bubashe gutera hejuru ukarira, aho uri bubashe gutera hejuru ugahamagara Imana, aho uri bubashe gutera hejuru ugatabaza, ukavuga ngo Mana ni wowe ntegereje, Mana ni wowe wandengera, Mana ni wowe wantabara, Mana ni wowe wankiriza umwana, Mana ni wowe wankiriza urugo, Mana ni wowe watuma wanyiriza akazi. Ntubyemere bapfa mwami, ntubyemere bipfa. Ukeneye kwigira hirya gato, nurangiza ugatera hejuru. Haleluya. Ngo atera hejuru ararira. Amaze kurira rero ngo byumvikana mu matwi y'Imana, ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Haleluya. Ubwo Hagari yariraga yumvisha ijwi ry'umwana mu ijuru, bumvisha ijwi ry'umuhungu urimo urata kuvuga ngo mfite inyota, urimo urata kuvuga ngo ndashonje. Haleluya. Imana irabyumva, ngo marayika w'Uwiteka aramanuka, ngo arazaba abaza Hagari ngo ubaye iki Hagari, ubaye iki, ubaye iki? Oh, haleluya. 17 ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati ubaye ute Hagari? Witinya kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Witinya Hagari, Imana yumvisha ijwi ry'uwo muhungu ahantu ari, aho wamusize munsi y'igihuru, aho wamusize wenyine ngo utabona apfa. Ntabwo Imana iri bwemera apfira munsi y'icyo gihuru, ntabwo Imana iri bwemera apfira muri ubwo butayu, ntabwo Imana iri bwemera bipfira aho hantu. Nshuti y'Imana, tera hejuru utake, tera hejuru uhamagara Imana. Reka kuririra abantu, reka gutabaza abantu. Imvumba ya Aburahamu igishiramo, imvumba ya Aburahamu igirangira, imvumba ya Aburahamu igiba expire, imvumba ya Aburahamu ijya igaga. Ibyo duhabwa n'abantu biragaga, ibyo duhabwa n'abantu biba expire, ibyo duhabwa n'abantu bijya birangira. Ariko nshuti y'Imana, aho birangiriye wikemera. Nshuti yanjye, abawe bapfira mu biganza byawe, icume gato utere hejuru rire. Hari imbaraga z'Imana, hari indi mvumba, hari Imana iguha ibidashira, hari Imana ikuzuriza imvumba. Oh haleluya! Haramubwira ngo haguruka rero, haguruka, byutsa umuhungu umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana iramubwira ngo haguruka, byutsa uriya muhungu, nubwo yaragiye gushira mu mwuka, genda umufate ukuboko mubyutse. Haguruka aho hantu nakumvisha, numvisha ijwi rye. Genda ubyutse uriya muhungu, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye, nzamukuramo ibintu umuntu ukomeye. Byutse uriya muhungu. Umuhungu wawe yaba urugo rwawe, yaba umwana wawe, yaba akazi kawe, yaba bizinesi yawe, yaba sante yawe. Urimo urabona birangira, imvumba yashizemo amazi, nta mbaraga ugifite. Imvumba yashizemo imbaraga, imvumba yashizemo ibyiringiro, imvumba yashizemo amahoro, nta munezero ugifite. Imvumba yawe yararangiye, yo wahagurukanye ugenda ujya mu butayu yarashize. Ariko dufite Imana, nshuti y'Imana, icume gato hirya gato utere hejuru, nurangiza urire. Hari Imana. Hambwira ngo haguruka ugende ubyutse uriya muhungu. Nawe ndavugana nawe, haguruka ugende ubyutse uriya muhungu, haguruka ugende ubyutse uriya muhungu, haguruka ugende umuhagurutse. Haguruka aho hantu waririraga, haguruka aho hantu watakiye. Imana yumvisha gusenga kwe, yumvisha kurira kwe. Nshuti y'Imana, nubwo urimo urarizwa n'umubabaro, ariko nawe ahari arababaye, umwuka urimo uramushiramo. Nshuti y'Imana, Imana yumvisha gutaka kwe kubera kurira kwa. Imana yumvisha ijwi rye, yumvisha ijwi rya Ishimayeli kubera kurira kwawe. Kubera kurira kwawe rero, hari umuntu Imana yakumva ijwi rye, nubwo yaba atabasha gusenga, nubwo yaba atazi gusenga, ari umwana mutoya, Imana yakumva ijwi rye, yakumva umubabaro we, yakumva agahinda ke, kubera ko we gusa wateye hejuru, warangiza ukaririra Imana. Imana ikamanurwa no kureba ikikuriza, Imana ikamanurwa n'igitumye usakuza, yarangiza ikareba uwo mwana, ikareba icyo kintu cyawe kiri gupfa, ikareba ako kazi kawe kari gupfa, ikareba iyo bizinesi yawe iri kurangira, ikareba umwanzi uguhagurukiye, ikareba ibibazo urimo uracamo. Reka kurebera umwana w'umuhungu wawe apfa, igire hirya gatoya ntiwemere umubona apfa, ubwira Imana ngo nanze kumubona apfa. Haleluya, haleluya! Genda umuhagurutse, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba. Haleluya! Aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Oh haleluya! Ngo Imana, haleluya, imuhumura amaso ngo abone iriba. Ngo arangije aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba. Haleluya! Iriba ntabwo riri kure yawe, riri hafi yawe. Muri ubwo butayu hari iriba, aho umwana wagiye gupfira Imana ihafite iriba. Haleluya! Aho ibyaha birimo birangirikira Imana ihafite iriba. Imana igufungura amaso. Tubwire Imana ngo Mana, isengesho ryanjye ry'uyu munsi rya mbere ni ukubwira Imana ngo Mana, nanze kurebera umwana wanjye apfa. Igire hirya gato turire, igire hirya gato utere hejuru, uborogera Imana. Reka kuririra umuntu, bwira Imana, Imana irumva. Isengesho rya kabiri ubwira Imana ngo Mana, Ndakwinginze, fungura amaso, kingura amaso yanjye, mbona iriba mvome, nongere kuzuza imvumba yanjye. Ngo arangije ngo aragenda ngo ayahembuze umwana. Imana yuzuza imvumba yawe, ugire umuntu uhembura, umwana wawe umuhembure, umugabo wawe umuhembure, umugore wawe umuhembure. Nshuti y'Imana, abeho guhembuka. Reka imvumba yawe yongere isubire mu buzima, reka imvumba yawe yongere yuzuzwe, hagire umuntu uhembura. Hari abantu bagutegereje kugira ngo baguhembukireho. Ukeneye kubahembuza ayo mazi, ukeneye kwegura imvumba yawe. Ntuzajugunye imvumba yawe nugera mu butayu, nugera ahantu hakomeye ntuzajugunye iyo mvumba, uzakomeze uyizirikeho. Nubwo wayihawe na Aburahamu akaguha ibishira, ariko uri kumwe n'Imana ifite ibidashira. Haleluya! Uri kumwe n'Imana ifite ibihoraho. Ntuzajugunye imvumba, kuko Imana nijya kukuzuriza izashyira muri iyo mvumba. Aho uryamye uryamane n'iyo mvumba, gendana nayo ntuyijugunye. Imana ije kukuzuriza imvumba, Imana ije kukwereka iriba. Iriba riri aho hafi yawe. Tugiye gusenga Imana. Bwira Imana ngo Mana, ndakwinginze, ntabwo nifuza kubona umuhungu wanjye apfa, ntabwo nifuza kubona ibyanjye bipfa, ntabwo nifuza kubona ubuzima bwanjye burangirira aha, ntabwo nifuza kubona ibyo naruhiye birangirira aha, ntabwo nifuza kubona ibyo natwise amezi 9 nkabibyara birangirira hano, ntabwo mbyifuza. Mana tabara Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana nzima, Imana ikomeye, Imana ihambaye, Imana ireba. Data, turi imbere y'amaso yawe Mwami, tuje imbere yawe nk'abana bawe Mwami wanjye. Data wera, tujya guhaguruka Data buja, hamwe waduhamagariye, hamwe twavuganiye nawe. Twari dufite impamba, imvumba yari yuzuye amazi, yari yuzuye ibyo kurya, ariko tugeze mu nzira kuko byari bishira, Mana bishiramo. None umwana aradusaba icyo kunywa, umwana aradusaba icyo kurya Mwami. Data, dore ntacyo dufite Mwami w'abami. Data wera, hari icyo badukeneyemo ariko cyamaze kudushiramo, imvumba yacu iri mu busa. Ndakwingize Mwami wanjye, uzuza imvumba yanjye, ongera unyuzurize imvumba, ongera wuzuze iby'agaciro muri jyewe, ongera wuzuze iby'agaciro mu buzima bwanjye, ongera unyuzurize imvumba. Mbona icyo guhembuza uno mwana w'umuhungu, mbona icyo guhembuza abanjye, mbona icyo guhembuza Data wera, ibyanjye birimo birapfa. Mwami w'abami, Data, ntabwo nshaka kubona umwana wanjye apfa, ntabwo nshaka kubona Data wera isezerano ryanjye ripfa, ntabwo nshaka kubona icyo wamvuzeho kirangirira aha, ntabwo nshaka kubona bya bindi byose bishira, ntabwo nshaka kubona ibyo naruhanye nabo nkatwita amezi 9 bipfira mu maboko yanjye. Mana, niyo mpamvu twigiye hirya gato. Tabara uyu mubyeyi Mana, tabara uyu mubyeyi, tabara uyu mubyeyi, tabara uyu musore, tabara iyi nkumi, tabara uyu mwana Mwami. Reka hagire umuntu wumva ijwi rye, reka hagire umuntu wumvira ijwi ry'umuhungu urimo urapfa Mwami, hagire umuntu wumvira ijwi rya bizinesi irapfa, ugira umuntu wumvira ijwi rya sante irimo irangirika Mwami. Hari ibirimo birataka hirya yacu, hari ibyacu birimo birataka. Turakwinginze Mwami, ubyumve, wumva ijwi ryabyo Data. Waravuze ngo uzamugire ukomeye Mwami wanjye, natwe wadusezeranije guhinduka abakomeye, wadusezeranije kugera kure, wadusezeranije ko bazavamo abantu bakomeye, wadusezeranije kubaka ingo zigakomera. Mana, ntiwemere Data wera apfa. Byiringiro bizima Data, turasenze ngo udukore ku maso Mwami, ngo umuhumure amaso abone iriba. Ngo arangije aravoma yuzuza amazi imvumba, ngo arahaguruka aragenda ahembuza umwana ayo mazi. Mwami, dukeneye kuzurizwa. Kora ku maso yacu, duhuze n'iriba ryo mu butayu, uduhuze n'iriba ry'aha hantu. Aha turirira nta muntu dufite, aho imvumba zacu zashizemo ikintu. Mana, duhuze n'iri riba, kora ku maso yacu Mwami. Data wera, tubona icyo duhembuza aba bana, tubona icyo duhembuza uyu muryango, tubona icyo duhembuza umurimo wawe, tubona icyo duhembuza ibyo waduhaye. Ntabwo twemera bipfa Mana, ntiwemere bipfa, ntiwemere bipfira mu butayu, ntiwemere bipfa bitageze ku nzozi, ntiwemere bapfa batageze ku nzozi, ntiwemere ibyacu. byacu biduca mu myanya y'intoki. Mwami, ongera utwuzurize imvumba, ongera udukore ku maso. Urakoze Mwami Yesu, nshuti y'Imana, iruhande rwe hari imvumba, ongera uvome wuzuze, ugende uhembura uwo mwana w'umuhungu, ongera usubire mu rugo rwawe utanga ibiruhembura, ongera uhure n'umwana wawe utanga ibimuhembura, ongera uhure n'akazi kawe utanga ibigahembura. Imana ishyire muri wowe ibihembura, Imana ishyire muri wowe ibizana ubuzima aho ubuzima bwarimo burangirikira. Imana irimo irakubwira ngo haguruka ubyutse uwo muhungu wawe, haguruka umufate ukuboko, haguruka ufate urugo rwawe ukuboko, haguruka ufate umugabo wawe ukuboko, umugore wawe ukuboko, haguruka ufate umwana wawe ukuboko, haguruka ufate icyo Imana yakuvuzeho ukuboko. Ntiwemera gipfira mu butayu, kuko Imana iri kumwe nawe, kandi hari iriba rikuri iruhande. Uzuza imvumba yawe, Imana ikuzuriza imvumba, maze uhaguruka ugende ukora ibikomeye. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Nshuti yanjye, humura, Imana igufitiye iriba, imvumba yawe ntabwo izaguma mu busa. Haleluya. Kandi humura, umuhungu wawe ntagipfuye, ntabwo azapfa, ntuzamubona apfa. Haleluya, kuko watakiye Imana yumva. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Imana ibagirire neza, mukomeze kugubwa neza, kandi kugira ngo dukomeze kubana, kora subscribe, kora like na share, kugira ngo irisengesho rigere kuri benshi, umfashe kwagura ubwami bw'Imana. Ndabakunda cyane, bye bye.